Muryango nawe uri kure gusa ngo ufite kontake nk'izi modoka uje gukingura kwanyu. None se- Ariko se mutangire None se mu mukecuru, ufite ikihe kibazo? Ngo nde baba data arebe yakomereka inda, umva nkubwire. Jana yakubwiye ngo mureke Akubwiye kurya mu itongo. Ariko akangara. None se mukecuru? Mumeneye umuceri mwa mukomereka inda. Reka mbanze nkubaze. Uje ugiye kwanyu. Uyu nguyu ni umugabo wawe? Ubundi urafungira Yewe umwana ntabwo ndi wenyine se? umugabo we. Umuryango nawe uri kure gusa ngo ndahiye. Ngaho rero ishyano ryacitse umurinzi, yangegera irakinze, yaje ryaritse, yaciye hehe? Ubu se ndarira hanze, ndabisubiza mu gikoni? Reka nicare n'iwanjye se koko, abasaga nicaye n'inkono ku muryango. Ubu se niwe uje? Nahangaha. Ubu navuye muri surudu wiriwe, reka ze usange ko ano manywa turagurukana n'utwo ntetse ntaturiye, ariko akaga karagwira. Twahashitse. Ngaho. Twahashitse nahangaha. Na Nahangaha ugomba gutura ubuzima bwawe bwose uraho mukecuru? kugeza upfuye. Mukecuru, aho. Ba mu nzira, cara muri Mukecuru, nyina wa nyoko. Ngo Uje hano uruwahe? Mukazi. Wenda kubaza uhita mukecuru wowe uruwahe? Kingura. Agira ate? Agira ate? Agira ate? Mba nkubwire wa mukecuru ko muri maso nyine ntabwo Niko se. biguha uburenganzira bwo kuza kumbera. Uba ufite urufunguzo, ufite kontake nk'izi modoka, uje gukingura kwanyu. None se- Ariko se mutangire None mu se ngufu. mukecuru, ufite ikihe kibazo? Ngo nde baba data arebe yakomereka inda, umva nkubwire. Jana yakubwiye ngo mureke Akubwiye kurya mu itongo. Ariko akangara. None se mukecuru? Mumeneye umuceri mwa mukomereka inda. Reka mbanze nkubaze. Uje ugiye kwanyu. Uyu nguyu ni umugabo wawe? Ubundi urafungira Yewe umwana ntabwo ndi wenyine se? umugabo we. Umva nkubwire, urabona ibimbayeho. Ubwo nakubwiye ngo Ntabwo ari ndakunyanyagiza hejuru. bino bintu kwa nyoko. Nayo ndabika y'ubwanga bw'akazi muzanye. Ndakunyanyagiza. Iyo bw'akazi muzanye mvura ndashaka kubihomera, umva nkubwire. Mukecuru ni impamvu mama zawe. Urabizi. Neza ngo Noneho birahindutse. Arakwishe. Dore hakwishe. Dore igiteye agahinda we, ayiwe. Kiriya gikecuru ubundi kivuka. Niga ni masenge. Muyi. Ariko ubundi nyogosenge Wenda hano ngo nyirasenge, ayiwe, uje uri mariyo manini. Oya, uretse ndebe. Uyu ni wa mukecuru mumenye. Warebye? Mugende muze kwa nyoko. Mu Reka matongo. baze nkubwire, wazanye nka juzi yamwiza hano. Ni ukuvuga ngo inzu ni iyanjye. Umuceri wawe. Wazanye gaju ryamwiza. Mba mukecuru, mukecuru. Umuceri wanjye. Umva nkubwire. Mukecuru uramenyera. Umuceri Mukecuru ubona wanjye. nakwihoreye. Umuceri wanjye. Umva nkubaze. Nakubajije, nakubajije, ntukajura Ubonye sheri? Waba ubonye sheri ahangaha? Nakubwira ngo cyane. Urarebye nari umusore we, umva nkubwire ngo ndakwanduza. Wishe kumwariza ku gahuyu kanuka umwana uzumbara. Ukumusiga indani imbaraga se Umva wagiceceka. wa musega we. Musiga ninde? Upfa baze mubwire. Umusega. Ikibazo mfite Imbwa ni umuceri wanjye. Nutameza umuceri. Ngwino winjire. Injamba twikire. Ujya kwinjira mu mwobo wa Injamba nyaka. twikiremo. Winjira, winjira. Mureka nabereye nyina yinjiye. Ntugire ikibazo. Ndagutwikira. Iwanjye hano hose ni iwanjye. Hano ni iwanjye. Mujya mu biraro ubundi. Ntese imfunguzo z'inzu zanjye. Indaya ziba mu biraro, mugende mu biraro. Ndaya ninde? Indaya. Ndaya ninde? Mama. Ayiwe, niyo ugurishijwe. Nyine Ariko indaya ninde? dore sheri n'ibikote bye, dore sheri n'ibikote n'ibipantaro. Ayiwe data we, uyu ntajya n'umwenda wo kwambara. Wakinyabwoya. Uyu nta pantaro agira, nta nkweto. Wakinyamutongorerwa. Umva. Niba Witeye ntagira umwaku. nzabimugurira. Ewe data we. Mugende murebe mugerere. Mama. Uri gusunika nde? Mama, mama, uno muziho uturutse he? Muzaninde. Muzaninde wazangati. Manyana y'imbwa. Muzaninde. Muzaninde. Urazana umugore ujya kugodesha. Muzihane nyoko. Ubanze umwubakire yawe, urumva? Umwubakire yawe, umwubakire yawe. Wowe uturutse, uturutse. Ariko wandaye wagiye aho ngaho. Iyi ni aparitema ya nyoko. Niba uzamugura ibitenge, Ariko wandaye wagiye ubundi wowe. nayo yinjiramo, nayo winjiramo. Erega ufite uri mariyo manini, umva nkubwire, umva wandaye Dufite wavuye aha ngaho. aparitoma. Indaya ni wowe. Umva wandaye wavuye aha. Icyo nshaka ni umugabo. Umva guhe kashe. Icyo nshaka ni umugabo. Umva nkubwire, guhe kashe none se zakwanga. Umva guhe kashe, wowe kana ndagiha kashe, guhe kashe none se. iwanjye. Twigende. Urarya wowe niyo ndayikurya, ntubone isabune, ntubone ipantaro, ayiwe. Uretse gato wa mukecuru. Genda niyo ndaya wawe hano ni iwanjye, genda wa ndaya we. Imbwa ni imbwakazi su, imbwa ni imbwakazi su. Nakubwira ngo nkurikize amagambo. Ndabago genda muri shuri duhure. Nkurikize amagambo. Njya muri ariko Ntiwakodesha ntiwakodesha roge, ntiwajya muri hoteli, jyana iyo ndaya mu biraro, hota mu biraro. Tambika ibirenge umujyana iwawe, umuceri wanjye we mama. Mureke, mureke, umva nkubwire, uzaza urima by'amasa uyazunguza naho uyajyana, ariko utaza hano uzajyana niyo sawu. Jyana n'indaya, jyana n'indaya, hute. Ndabwirirwa ndikopesha sha, ndabona icyondo, ariko wowe twijyane. Haje umuntu abihora nuko. Nabikwereka urumva. Ndetse ubonyereye. Uraza wahorera. Uraza wahorera. Wanyereka iki? Wanyereka iki? Uraza wahorera. Wanyereka iki ku myaka Uraza yawe? wahorera. Jya mumuva. Ko rero. Mumuva turajye wereke. Umujyana. Ninde uri gutaziriza? Nababwiye nti n'ikintu mukaje muramenyera. Simukinze aparitama yanjye. Narenze nyiramugore mwo mu birindiro. Uza kubirindurira hano kabirinduka muri yanza. Uza kubirindurira hano. Twakurikiranye iriya ndaya tukayicyasha n'ubundi ikagira igisebo mu maso ku buryo ntawe uzajya amureba. Umva nasurudura 600 azajya buriya ndaya ikuriye. Ndabizi se, ndabizi. Ngifite amani, ngifite menshi, yewe this way. Nubwo ndi nyongoye nanjye nari mwiza, ariko reka nkubwire, Stefano we arinjira aha mugi. Uramenera ngo kiramenera umuceri. Ntabimennye. Umva nkubwire, arakamena nagende. Uretse turagifata icyemezo ni cyiza, tugende. Mbana n'abantu benshi, nimbura unkopa simbona nunanguriza nako. Ariko iriya mbwa uzaca iriya mbwa akazayitura, iriya mbwa akazi uzayicunge, uraba ahantu itegera. Uramenera umuceri. Nuba ko ahantu iriya mbwa akazi itegera. Uramenera umuceri.